Yes, nanone kandi reka nkwereke igipangu kiri kugurishwa miliyoni 60. Ni igipangu kiri aho bita i Gasanze, ni hafi y'isantere neza, ni hafi y'isantere muri karitsiye nziza, ni muri site, nta kibazo. Ni iki gipangu ubona cyubakishijwe aya matafari ahiye, urabona ko ni ku muhanda, ni ku muhanda principal. Uyu muhanda nkwibutsa yuko bagiye kuwushyiramo kaburimbo. Imbere inzu irimo iteye muri buno buryo, urayibona, ni inzu iteye mu buryo bwa kadasiteri zimwe zo hambere. Ushobora no guhita wihindurira igisenge ukagira kadasiteri igezweho, ariko yubatswe muri buno buryo, niyo ngiyo tureba muri buno buryo hagati muri iyi karitsiye. Ni ku muhanda, malgré ivumbi muraribona rimaze, kubera turi mu gihe cy'impeshyi, ivumbi ryo rimaze kuba ryinshi. Ni nayo mpamvu ku muntu wagura kino gipangu kiri kuri uyu muhanda, kiri kuri uyu muhanda neza, ni gifashe kuri uyu muhanda, kandi uyu muhanda ugiye kujyamo kaburimbo. Niyo mpamvu igihe wagura kaburimbo itaraza, dushobora kugugatoreraho amafaranga yo kongera gutera amarangi, kubera ko ivumbi namwe muraribona ko riba ryagize uruhare mu kugira ngo n'aya mashusho abe atari kugaragara neza nk'uko ibintu bikwiriye. Rero uru rupangu rukora kuri uyu muhanda nk'uko ndi kubikwereka amarembo yarwo, hanyuma imbere hakaba harimo inzu iteye muri buno buryo. Ni inzu rero ifite ibyumba bine na salon, douche na toilette, ikagira ni parking ni nini ku buryo iyi parking ishobora kujyamo imodoka eshatu ziparitse neza. Ngira ngo urayibona, ni parking nini. Iyi nzu yose ni amakaro, ndetse hejuru ni languette, hejuru ni languette. Ni inzu rero nziza iri mu rupangu ruri ku muhanda kuri miliyoni 60. Wa iyi nzu cyangwa se uru rupangu rwaba urwawe, ariko nanone ntabwo ari inzu gusa ndimo kukwereka, ifite mu gikari naho mu kanya ndaje mpakwereke, ndetse ikagira n'andi ma annexe. Urabona ko hano ni kuri portail, urabona ko ni ku muhanda y'iyi portail. Urabona ko ni urupangu rukwiriye kuba rwagurwa ayo mafaranga. Ahangaha ni ahagana mu gikari, ndimo ndakwereka ahagana mu gikari. Uramutse rero wumva wagura iyi nzu, cyangwa se uri umukomisiyoneri ufite umukiriya, muzane dusure iyi nzu, munyandikire kuri iyi nimero ubona muri screen iri no kuri WhatsApp, cyangwa se mumpamagare tugere kuri iyi nzu iri i Gasanze ku muhanda munini. Ni Gasanze, urebye ni Gasanze mu isantere ku muhanda munini. Urabona hano ahagana mu gikari, amazi n'umuriro nta kibazo, amazi aba ahari, ni karitsiye itajya ibura amazi. Izi ni douche na toilette byo hanze ndetse n'igikoni ahangaha mu gikari. Icyangombwa cya hano hantu kirahari, nta kibazo. Ukimara kugura rwose, ukimara kwishyura, uhita ukorerwa mutation ako kanya, urupangu rugahita rukwandikaho. Rero nkwibutse ko ari miliyoni 60, ni miliyoni 60. Icyo bikoze zishobora kuzamo utuganiro dukeya, utuganiro dukeya. Nababwiye ko kubera ko turi ku muhanda principal, imodoka nyinshi, amakamyo atuma ivumbi rishobora kuba ryazamuka. Niyo mpamvu uwagura hano hantu bashobora kujya mu biganiro by'uburyo amarangi yakongera kuba mashya, byose no kongera gukora amasuku neza kugira ngo ahantu hagaragare neza. Urupangu rwo ni runini. nta kibazo. Ndetse akarusho, uru rupangu rugabanyijwemo ibice bibiri. Hari igice nari ndimo kukwereka mbere. Haruguru uraza kubona, ahagana haruguru uraza kubona undi muryango ujya ahari annexe z'abapangayi, ujya ahari annexe z'abapangayi. Tunahita tunahinjira kuri annexe. Iriya annexe ureba igizwe n'ibyumba bitatu na salo. Urabona yuko nta hantu ihuriye n'inzu nini. Yes, nta hantu ihuriye n'inzu nini. Ni ukuvuga ngo umupangayi uba muri iriya annexe y'ibyumba bitatu na salo anyura ukwe, hanyuma n'uru rupangu portail yayo iri ukwayo, ku buryo mutinjirira mu marembo amwe. Aha ni ukuvuga ngo rero nyandikira kuri iyo nimero iri muri screen cyangwa se umpamagare. Aka niko karyango kajya kuri iriya annexe.